Okay, mukobwa wanjye rero, nizere ko ku isoko se ntiwasanze bimeze neza? Bimeze neza. Okay, ntacyo, reka mbe ngiye hanze gatoya, ndi kumva hari ubushyuhe hano. Mbe ngiye hanze gatoya. Abana mwe mwiga, sibyo? Sha, amafaranga koko umunsi wari afite amafaranga make, ariko ubwo wenda na stock ubwo yuzuye ntacyo bitwaye. Ubwo ni ukuvuga ngo nzarangura kuwa gatanu, kubera ko ndi kubona amafaranga arimo arankirana, ariko ubwo nishyuye abakozi ntacyo bitwaye. Vanessa, ko ngwino tuganire gatoya. Umukobwa wanjye, icara hano tuganire gatoya. None se hari ikintu ndimo kwibaza. Nkeneye amavuta, fond de teint n'inkweto nyine z'abakobwa zo kwambara. None se ibyo urumva byafata nkangahe wenda? Nka 30, 30. 30, okay. Ndumva ari make ahubwo. None se murumuna wawe nta kibazo buriya afite se? Nawe wasaga icika wababaza. Teta. Banaje. None se niko ni icyo ukeneye se? Ni imigati. Imigati n'iki kindi? Na yawurute. Na yawurute. Izo yawurute zashize? Okay, urazi se Vanessa uramuherekeza cyangwa urazi kuzigurira? Biratwara nka bagize ujya ubigura angahe? 5. 5, okay. Noneho ndaza kubahereza ibintu 35 muri babiri, sibyo? Oya, buretse reka mbaze musaza wanyu, nawe ashobora kuba afite ibindi bibazo, kuko ndashaka ko uyu munsi wa none, so turi weekend, ndashaka ko uyu munsi wa none ibibazo byanyu bikemuka, sibyo? Hamagara musaza wawe noneho aze nawe turebe niba nta kibazo afite kugira ngo muze kugendera rimwe, sibyo? Manzi. N'abakubwire. Umuhungu wanjye, umeze neza? Ufite iki? Ariko barakogoshe, turebe. Uriyogoshesheje, nta kibazo. Wowe ushaka iki se? Ushaka nkugurire iki? Ntacyo. Wowe ho ndakwemera cyane, ntabwo by'ingora. Wumva umwana wanjye rero, harya mushiki wawe muto yari he? Te mumpamagarire, mumpamagarire. Odire. Wino. Tuzatembera ryari? Tuzajya gutembera ryari? Ejo tuzajyana. Wowe umukobwa mwiza nkunda, wowe ushaka iki? Ntacyo ushaka? Okay, nta kibazo. Mwebwe ejo tuzatemberana, nzabatemberana turi babiri, sibyo? Tuzajya turi babiri. Ngaho rero mujye mu nzu mwige, ejo tuzajya turi babiri. Sibyo Audrey? Ngaho mujye mu nzu rero. None abana bagiye, Teta? Karame mama. Se burya nawe muri na papa wanyu? Papa Teta, wiriwe? Vanessa, baho? Teta, uraho? None se wari wagiye ko nari ndi kumwe n'abakobwa ari kuva kare? Papa Teta, hari utuntu nari ndi gukora mu gikari nyine pe. Uri mu gikari? Naje kubera umunaniro wose nyine, naraye mvuye i Kinshasa nyine bitinze bigoye pe. Ndavuga ati ndaza kuhashika kano none narasize mpita nsanga abakobwa banjye bari muri salo, niyo mpamvu nahise njya mu gikari. Ariko ndakeka ibyo wabaganirije byubatse. Byubatse, ahubwo ubu ndakeka twari turangizanye, nta kibazo. Ariko papa Teta, uzi ko hari ibitameze neza mu rugo? Ni ibihe se noneho mwana wanjye? Ibiryo byarangiye muri depo, reka nta kintu na kimwe kirimo, tubigenze ute? Nta ibiryo byashize? Yego. Harya ni iki tudacuruza cyashize? Umuceri washize, amavuta yashize, n'utundi tuntu duke two gukoresha. Ase ko numva ingurube zanjye ziri gusakuza, zo zariye? Ingurube nyine twari twazihaye sondori, ariko nayo yarangiye, bibaye ngombwa batumiza indi nabo bakayijyana. Okay, nta kibazo. Mfite hari wa mupanga hahise wa buryo batwara imizigo kuri depo, Kevin ntahari se? Harya ntabwo umuzira? Ndamuzi. Muze kuza kumuhamagara, noneho mujye ajye kuzana ibyo bintu hano mubihereze amatungo, kuko njyewe tuvugana. Ntabwo ndi buze gutinda, mureke nduhuke, sibyo? Mureke nduhuke rwose, sibyo, mama Teta? Nta kibazo. Okay, murareka nduhuke, ubu nananiwe. Okay, bana banjye, ntimugire ikibazo, ubwo amafaranga yeho nabemereye ndabahereza, sibyo? Reka nduhuke, turabonana. One person. Hey, yo man. Oh! Hey, what's this? Yewe, iminsi myinshi. Hey, Nose bimeze gutya. man, nyine urabona ahubwo wowe warabuze. Oya, njyewe ntabwo nabuze, man. Genda hari ariko ibihe byose, man, ahubwo Ahubwo twicara hano. Uvuye mu kazi? Njye se We, muri ntabwo umuntu w'umukire ubwo yihangana akicara hano. Nta bukira, man, nta bukira. Ese wowe? Nta kibazo. Ntambwira rero. Ndabona usigaye uri umukire. Nta bukira, man. Ese uko nta kintu nambaye kirenze icyawe? Sha wowe, man, reba reba njye ibyenda byancikiyeho, reba ingofero, dore imipira. Wijya uganya, man, wijya uganya. Nanjye ariko aka gashati nyine mama yakanguriye ejo bundi. Ariko ntabwo ndi umukire pe. Abandi baramugira bya leta, twegese twe baradutaye, ntabwo sinzi hano mama yagiye, sinzi hano papa yagiye. Ha, ibyo wikajya ubibona. None se twebwe tubarushije iki? Wenda ikijumba tukirenzaho amata, wenda sibyo, n'ibishyimbo. Ariko man, wowe kuba ukiriraho nawe hari igihe kizagera ukakinywesha uwo Noneho mata. njyewe- Wowe ukanandenza. Reba, ni njye na murumuna wanjye turi babiri. Ubu ni ukuvuga ngo ntubonye ko nari mfite ibiti, ahubwo se nzitaye hehe? Ziriya nkwi nari mfite, buriya ni umubyeyi wa hariya nyine hari ubonye nturutse nari mvuye kumutema ndiko ndafateka nkorona turiya nanjye tujya njye kudutekera. Ariko ngufitiye inkuru rero noneho. Noneho rero ukambwira iyo nkuru rero. Ah, wambwira amagambo narumye, ariko Oya. nkubwire. Ntuzi Kabera? Wa mukire w'ino wundi uzi afite hoteli, afite Bralirwa, mbese ibikorwa byo uzi ko ariwe wubakishije nawe umuhanda. Kabera se suri ufite Bralirwa nyine hariya haruguru hano hepfo muri Kandi karitsiye? abantu bino bose barangurira. Ndamuzi. Ni nawe Ndamuzi. wubakishije rero wa muhanda ujya ubona. Noneho rero Ese kamubwira. amaze kugira amafaranga agera ahantu yubakisha umuhanda? Kabera arakize, noneho umugore wiwe wenyine. Afite umugore mwiza witonda, ariko sha Kabera agira amahane. None se ufite irari, man? Oya, ahubwo ntabwo ari ibara ry'umugore rero. Kabera afite umukobwa wize icyongereza, aravuga igiswahili, igifaransa, nta rurimi atavuga. None se umukobwa wize muhuriye he? Umukobwa wa Kabera yarize, kumbwira ngo yarize rero woteregeze wiga wagarukiye mu wa gatatu. None se ugiye kunyiharaho ko basi muri kwiga? Kandi nawe uri umucantege nyine kugira ngo ubwire nk'inshuti yanjye. Urabizi, dorukana kera. Nimba ngiye kukubwira inkuru nziza ubwo.